Turi mu karere ka Rwamagana hari abaturage bavuga ko icyanga cy'amazi cya Jibu cyahindutse. Icyakora ariko ntibabasha gusobanura uko bumva izo mpinduka niba bumva ryoshye cyangwa bishye. Abaduhaye amakuru ntibemeye ko tubafata amajwi cyangwa amashusho. Umwe watwemereye kumufata amajwi ntiyifuje ko twazagaragaza umwirondoro we. Bumenyereye kugura amazi ya Jibu buri gihe niyo nkunda gukoresha. Ariko maze iminsi nibaza kubera iki amazi ya Jibu icyanga cyayo cyahindutse. Uyu munsi niba nguza amazi ya Jibu uburyo nyanywe numva meze ntago ejo iyo ngiye kuyagura ariko abameze icyanga kiba cyahindutse. Sinzi rero mwatubariza uruganda rwa Jibu niba rwarahinduye uburyo rukora amazi kuko ni ikibazo mpora nibaza. Ubuyobozi bw'iyi kampani ya Jibu itunganya ikanacuruza amazi buravuga ko impinduka zigaragazwa n'abakiriya bayo haba kunenga ubuziranenge bw'amazi yabo cyangwa ibyo acururizwamo bituruka ku bandi bacuruzi bacuruza amazi ashobora kuba atanatunganyije neza ariko bakayashyira mu bikoresho bya Jibu bagamije gushaka inyungu z'umurengera. Ni ukuvuga ko umuntu ashobora gufata ijerekani cyangwa icupa rya Jibu akagushyiriramo amazi asanzwe akayaguhereza kandi atari umukozi wa Jibu. Uretse aba bacuruzi kandi ubuyobozi bwa Jibu butunga agatoki abakozi bo mu rugo bashobora gutumwa kugura amazi ya Jibu bagahitamo kujya kwivomera kuri robine isanzwe kuko ba nyirabuja cyangwa ba sebuja baba badahari. Tuyisenge Bruno ashinzwe ibikorwa bya Jibu mu Rwanda. Number one, turi muri weather itari nziza n'abacuruzi bagamije inyungu. Ubundi ahanini nta kindi kintu gituma umuntu apirata no gushaka inyungu iri abnormal, niko nabivuga. Niwe wenda avuga ati iyo uranguye Jibu unguka amafaranga angana naye, ariko ninkoresha wenda indi brand ndunguka amafaranga angana gutya. So ariko ikibazo gihari, product irakunzwe ku isoko, umukiriya araza abaza Jibu, ariko none umucuruzi agakompara margin ari gukura muri Jibu atitaye kuri izo process zose ziba zakozwe kugira ngo amazi agere ku isoko, akavuga ah reka uwezana igicupa nkugurishe nkaho ugurishije Jibu, noneho the rest you can even make money. So aba bakozi tukoherezaho mu rugo nibo bakeneye kuba checked cyane kugira ngo abagura amazi ya Jibu bizere ubuziranenge bwayo. Ubuyobozi bw'iyi kampani burabagira inama kujya bagenzura ko afunze neza n'agafuniko kabugenewe kandi bagasaba inyemezabwishyu umuntu wese uyabagurishije iriho nimero za telefone kugira ngo ayo mazi nagire ingaruka atera uwayaguze abashe guhabwa ubufasha hashingiwe ku wayamugurishije. Bwana Habiyaremye Idrissa ashinzwe ubuziranenge bwa Jibu mu Rwanda ndetse no muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. So icyo nakangurira abantu ikintu cya mbere muri aka kanya agomba gukora ni ukubanza akareba izi haraka ngaka kagasila nuvuga ngo hara hejuru ku munwa kuko mwabonye imashini zacu, nuvuga ngo ubundi refill yakabaye ikorerwa hari. So umuntu akigura amazi niyo yaba adafite gahunda yo kuba ari yakoresha ayacuritse cyangwa se ayasutse aturutse hano ku munwa, agira amatsiko yo gufungura uyu mufuniko hariya hejuru ku ijereka hariya ku icupa. Twashatse kumenya abo bacuruzi biyitirira Jibu bagakoresha amacupa n'amajerekani yayo bagashyiramo amazi atarayayo maze bakayagurisha abaturage. Ubuyobozi bwa Jibu butubwira ko butahita bubatangaza kuko bwatanze amakuru yabo mu nzego z'ubutabera bakaba batarahamwa n'icyaha. Claude Karinda, Flash TV, Iburasirazuba mu karere ka Rwamagana.